Mamretse. Francis wai. Kanza. Yinsi nyinshi. Shama ntabiri cyane. Irukana kera cyane na James uyunguyu turi mu ishuri. Nari ntarabona akazi. Urakana kakabana. Akunda abakobwa kuri. Ariko narumiwe. Niko urakeneye ko akunda kera wari umeze. None ubu nsiye mfite umugore. Uyu rutoki. Umugore umukobwa umwe rutoki. Cyangwa ufite umusheri. Ubone bwa buraya bwawe baho. Oya mani none nabeshe kamwe nsiye tuturuka. Uyu. Urazi se? Hari umugani kera bajyaga batubwira ngo ingeso ntipfa. Ipfa nyirayo ari uko yapfuye. Ariko zikari ibyo bintu. Ibyo ntabwo wabivamo rwose umuzi. Wasangaga wasakumye wigize nka muswati. Yewe abakobwa bose kandi wareba. Mu kigo y'abagazwi. Bari nyine ni umubebe abantu urumva. Kwizina cy'Imana twarahuye umunsi wa mbere. Numva buravutse. Man, numve ko nari naravuze ko ntazakunda. Ndajesha none ubu naguyemo burundu. Tuzabara tubonye ku munsi ubukwe wenda reka ariko dutegereza kuko ukuntu twari tukoze kera. Ubundi abagira Imana abagira nk'abagira Imana bajye mukomereza aho ngaho ntacyo bitwaye. James umukobwa umukristo aritonda. Reka ibyo by'abakobwa n'ibyo uburenganzira bwawe ukuntu tukuzi. ntabwo tubivemo ndatwiganirira ibindi. Shama ubuzima busanzwe iminsi uba ugiye kugira. Usigaye ufite besito wawe kuri telefone yawe narebye n'ejo bundi meseji hayi arabibonye narabibonye turajya gubimaza serivisi uri ko wabibonye ngo wafatiyeho mbese si ubwo kari cyane ako gahungu ni keza kumana ntabwo ubizi wowe ni umuhungu mwiza nanjye nahise nemera noneho abona kadashinga ari ka kandi kaba kakubeshya bya bindi byawe nyine uba uri kuzana nta dufaranga ibyihorere wese uramufite iwe ibyo uvuga ceceka ntabwo rero uriya wawe ni agashinga ndabizi ndamubonye muri fone reka mbonye kuri watsapu ni agashinga ese mbarabonye kuri watsapu ubundi umuntu n'amasuku yose zabyibonera aha wabona wenda arenze da byihorere wowe nyumva uko ndi kubikubwira basi sarakeye n'umusore ubona ko akeye cyane hahandi wambara ubukabutura bwacitse oya ntabwo ubizi neza ko wabona ari mwiza da akunda Imana se ubwo ra wabyihorera twajyanye no gusenga ku cyumweru nibura nzamureba muhurira reka ari uwangize bikiye umva nabonye kuri telefone ngo ndashinga kuri telefone nyine wowe nimba ari fone ndashinga ko simba karanga biteze mwaramutse muteze ko nsanze se muganira ni amahoro ni amahoro ko mbese muceceka none se gahunda z'uyu munsi zimeze zite mama mfite abashyitsi baraza kunsura mu kanya mu saa saba gushya nyine bambwiye ko bagiye kuva mu rugo ngiye mu kazi ho ndagarukamo ntinze ariko nyine ubwo nibahagera urahamagara tugakira ubona wazanye n'amatuza ariko sinakubwira. Urabona agasuku kose. Mfite akazi haruguru. Ubona akanwa kari kuyaga ariko sinakubwira katangiye kuza. Nanjye se ko narumbije. Ntukagaragara nk'ufite akazi muri iyi minsi. Kabwira waranarumbije nda. Ntabwo se ndabona amamagara. Umukobwa. Ubu no gusimbura. Oh, chérie. Makuru yawe. Shaya. Oya ntabwo nahabanje. Chérie usanze ndi kuganira n'inshuti zanjye.
Ganza. Karame. Natwe ntabwo twatindaga rero. Oya reka sheri ndaje gato. Ubonye umushyitsi katugende sigara umugani. Ntacyo katugende wasigara umuganiriza. Ngaho rero komera. Kamarenze. Ntabwo tumutinda. Kamarenze indirimbo ndaje. urukundo mukunda nirwo nkunda koko gusa sinzi nimba mpemukiye nawe uzongera gukundana nawe biragoye pe gusa Imana izamfashe isi bizabe Sheri. Katinze se? Shamari bari abahungu bari hano nyine navuze ukuntu nyine nabwira ngo uri kure cyane sinabwo ahaguruka nikansubiza sho ikibazo riganda bakunda cyane nari ndagukunda cyane sho Sheri none se asha nawe ko mbona abaye keza cyane mama oya reka gukabya ni gusa nuko ntari inkwerutse ahari mbanza nose sho murangiba keza nise Sheri wameke gusa oya ndi gukora none si wawe kaje oya ntabwo mbishaka ngira nyine ni ukumva bitandimo gusa Sheri somonda bose ndagukunda ariko nawe urabizi ntabwo si wakwishimira kumva nagiye hanze kandi urukundo ni rwiza ariko umutima urashankitabirire shamwa twazi bandi twasuze n'umukobwa se Ariko ukunda abakobwa warazi. urukundo ni rwiza Yangeso. Ntirarabushyitse. ariko Watuvugishije? Ariko ukunda abakobwa warazi. ntimukazajye mundaburiza ndaguseka kuri ibintu bye ntabwo azabishobora naho ndi watweretse ejo bundi wawe uvuga ngo ndi busy umutima ukasatiriwe ishyamba Yangeso. ijoro riraje status yawe online ariko message zanjye uzisubiza nganyuma igihe Mwanshakaga? none se mukunzi wanyeretse iki wansize koko wanyemeje Gutwaye Murakoze. mukunzi my love reka muvugishe unyurwaniki bari man mbwira ukuri nose sister wanjye Ndakumva. shamari nyine tunagira mu makanamba kawe Mbere gusa man. Yes. Nicyo wanshakira. Nicyo cyonyine. Uburyo wamagarika mu muhanda ndi kwigendera. shana mvuga nta kintu gutwaye Urabona se nta yindi gahunda mfite ku buryo wantinza kuri urwego. nawe mutinze cyane nanjye namba gusa ndi gukwaka Ukayigira ute? najya mvugisha ikintu bitwaye It's okay. Hari kandi. Niwe? Turebe. Man. Umusore ndusha telefone ihenze ukansaba nimero we mu muhanda n'amagana. telefoni ni amafaranga Pfa kwandika. telefoni shaka nawe shaka gusure mwiza 07 Kuba ndi mwiza niba ari cyo cyakuzanye bivuga ugenda. Niba ari nimero yifata. 07 079. shora umukobwa ari mwiza pe kandi yego nomero ye nayisevinze rya sevinzeho ni shukurani shora umukobwa ni mwiza kabisa nomero ze shukurani sirihora kanda akanyenyeri kwiyohereza iyi njyana icyo wavutse kiruta cyane uko wavutse afite na soneri nziza cyangwa ibyo unyuramo uyu munsi byakuraho umugambi w'Imana ku buzima bwawe icyo uzaba cyo kumva atari kumfatara kanongere kanda akanyenyeri kwiyohereza iyi njyana
kiwe nk'aba bantu baba bari kunesha umutwe mu biki ubu ni za nsoresore zidafite n'icyo zimaze si nk'abo ngabo kuko nk'ubu umuntu yamukorera iki ngereyo mbanze nirire serivisi Ishira na ndebe ko yaza kuza kunsubiza. Mukobwa ni mwiza. Aramutse anyemeye. Kwakira ubuzima bwanjye. Umukobwa. Muje. Salama papa. Salama. Shari neza mama. Neza. Nta mutima mubi. Turashabuze. Ndiho se ajyana tarize ikintu. Yahenze bite? Umukobwa. Neza arampuguje neza. Asema. Nawe rero ukunda kugira ibibazo by'abadada kabisa. Abakobwa buri munsi. None we ntirurangiza. Ndeka Ni mwiza. Ateye neza. Ndeka Afuromye neza. Afite mu maso heza. Aseka neza. None afite ahantu hose aruzuye. Wagiraga Imana kurenya abakobwa kabisa n'ukuri ko Imana kabisa. Andi makuru se mwana. Amakuru yo ni meza. Abakobwa byo ntabwo byakoze igihe kabisa. Uriya baby man uguzi twakubitanye rimwe. Cyangwa nabonye yihagararaho. Wahise uva mu byawe kabisa. Yihagararaho wa mukobwa ye. Gusa reka mubwize ukuri bro. Njyewe reka mubwire. Aramutse anyemeye akambwira ati Ganza ndakwemeye. Nakubeshye ku izina ry'Imana aho baby bazaba. Akubwira umujene wanjye reka mubwire. Abakobwa rwose banza urabikunda kabisa. Ntabwo bari sawa. Yujuje buri kimwe cyose. Isabwa kugira ngo umusore wese abe ahubwo tuziranye wa mugabo we wagabanyije abakobwa mwana. Reka mubwire umukobwa w'inzobe. Mbega nyine wavuye mu byawe kabisa. Njyewe none reka mubwire si byo kuba muravuye mu byanjye. Bandi ndirimba Kirisizi yavuze ngo amashu. Shino nta mashu ye. Waba uri kuyarya ntabwo ubuhaho. None se mwana. Ndebye mu gikoni ngo wenda ngo ndebe umwana biza agaciro ndabona ntaho. Ndebye ku mature mbona ntagira n'indi. Ndebye muri frigo mbona nta mboga. Gaze nawe ndeke mamba ko ishobora kugiye gushira. Yicwa ntabwo uzwi biba byabuze mwana. Ntabwo yabuze. Akuyubona. Ndumva hari umujene wanjye uri buze kuza kunyereza uduceri namugurije kandi kazibo ntabwo baduhemba. Gusa nyine wenda nawe baza kureba ukuntu ubonaho tugashyiraho nyine utuntu. Kurya ko ari ibya mbere nyine. Kurya ni ibya mbere. Mbese wari watembeye uyu munsi ko nibwo wanakubonye. Ndi hakurya kuriya ntabwo nari ndahantu kure. Nagiye gusoma umutipe w'inshuti yanjye. Ngomba nkwamiyeyo nyine mu buryo bwo kugira ngo tube tuganira nyine. Yari afite utubazo twinshi. Birangira nyine ndaye tu. Ubundi unyereje SMS njyana n'abakobwa. Reka. Wumve ko n'ahandi hantu ndi muri. Umukobwa utwaye uruhu n'uruhande. Uyu munsi nakugira ngo nabyemere. Ndirirwa muhamagara ntatamfata. Umukobwa afite amatsiko yo kumubona kabisa. Noneho amatsiko kabisa. Nonese harya wa mujeri n'ibyo duha ikintu cyo kunywa. Kugira nimero ze mutumanuke twumve ko hari akantu natwohereza tukiba. Reka manje kumva ko ari kuyirisha. Wowe utuje kabisa mwana ibyiza biri imbere wowe utuje. Yeza biri imbere mwana. Maze kujya ukunda kugira ibintu by'ibyaka cyane mwana. Ntabwo nakubeshye. Niba ari ikintu numva nkunze mu buzima bwawe. Ikintu cyo kunywa n'ikintu cyaba. Kandi ibintu byo kunywa byumva vuba cyane. Abana barimo gake. Ntabwo nyine nabo nyine. Iyi Imana yarakuremye ikakuremana umutima w'urukundo ikakurema ugomba gushakira ibyana mani bikaguhoreza. Sasa rero reka mbwire mwana. By'abakobwa rero baribyo reka bisa. Ariko nyine jewe ukuntu
wabonye mbibona uburyo badadukanisha kabisa ndetse wagabanya ubu nta n'umunsi n'umwe ujya uryama ugaramye wabyuka ukumva sigaho kabisa gusa kandi shawe ni mwebwe mwanga gutereta barangiza bakabafata mwafashe ku komeza wigerageze wasangura umukobwa wo mu kigaro ujya wigenza sigaho wa mugabo w'ibyihorere ahubwo dushaka akantu turi gushyira mu gifu kabisa ushaka arakenewe kabisa barebe kabisa cyane rero nyine nanjye kamuza ntegereze ndebe umukobwa telefone mpamagaye none mpamve n'ibicamo umukobwa bari kumviza ikibazo gutya sinzirikwa akazi kari karamperanye kandi naraguhamagaye wagakumva cyane kagenda njye kuba ndebye mba nkora mu gikari nawe arabaza ziriya nkweto nazo zisa nabi uko zimeze gusa umuntu uri kumamagara n'indera yes yo ni byiza shumi wahageze kazi mu kintu ndagukunda ariko umutima urashankita Chérie, karibu rero. Bravo, ntese. Wakunze? cyane Sure. ariko ntabwo Wakunze hano ukunze njyewe? Twakiza iki se sho? nzere ko nta kibazo kuko natanye ibintu Reka twakire. Sugo wavuna n'amazi umwe? nta kibazo nibazana akaje Frodis! Afrodi! Oui! Waza sukareba uno muntu mwa. Ese sho? Twasuwe komere cyane wamubonye tumeze neza natwe tumeze neza nabi banyita Aphrodis banyita Aphrodis nini kushukura asante kabisa turabishimiye turabishimiye karibu rero karibu mubwira icyo twakiriza se imodoka nta kibazo okay nta kibazo maze sho shamane nzi kumbeshya maze no kukuvugisha numvaga ari inzozi uryoherwe ndetse seriyete ntabwo kuva se gihe twahuza akira numvise nyine ntazi ntabwo yigeze nsinzira nagiye nicuza siporo ikirango ariko izina nyine riguma mu mutwe ganza najya kuri ibyo biganza
fucking get a message. Sure. So umuntu nese nananirwa se kubera kutajya gutekereza gusa. Sure. Bawe nshaka kubeshya. Urumva? Nje umana na namba zawe. Nakubeshya. Mpamvu kubeshya. Yego nubwo nakwigizeho umunwayi ariko ntabwo kwari ukuri. Uriya munsi wanteye ubwoba. Nyine hari uburyo tuba tugomba kwikomeza. Ariko biba birakwiye ku mukobwa mwiza nkawe. Andi muntu wigeze kubwira ko uri mwiza. Sasa ugasanga uri umujene nta kazi ugira warangiza ugatera inda. None ndibaza gute intanga zawe zikora wowe udakora wankawe.